Gusa mwana, wowe uri kwigira ibiki? Siko nizo wigize nk'ipanci neza by'ako kanya. Wirya imyenda, none reba nk'imyenda uba wambaye. Ako se babarira mbwire, ubu babuze imyenda koko? Babarira mbwire, ndebera. Umupira ariko Umupira ni wambaye. mwiza. Noneho Umupira ni urusatsi, mwiza. ubwanwa, wambabara ukaza kujya muri salon. Sha mwana, uransebya. Shanga, uze kungurira ikirindazi, sibyo? Ikibazo ni icyo se? He, ikibazo ni icyo? Oya, ariko wirya ibi byenda, nakubwira ukuntu wambaye ibyenda bisa nabi. Noneho ndebera, ni ukuri. Ako se ubu ntagucira inzara, nta nubwo ushobora kwibwiriza umusore nkawe ngo wikorere n'isuku koko? Do, ejo bundi nagiye guca kano, mpita nikeba ahangaha. Reba, do, reba, reba Ko mwana ukuntu urananiye. hameze. Ubu se igihe nzaba Ubuse ntakiriho bizagenda ntabwo bite? nakongera kwica inzara. Igihe nzaba ntakiriho, igihe nzaba ntakiriho bizagenda bite? Ndazireka zikure, zimere nk'izawe. No se urabona Njye se koko zitarakuze. Nazitunganyije nkanazisiga utuntu twiza, reba nkawe. Nanjye Ndebera. Nanjye uzatunsigire. Uri umuhungu gusa mwana, ubu uzatereta bivemo koko. Noneho ndebera igipira wambaye, ndebera urusatsi, ubwanwa, wambabariye. Ufite ubwanwa Mwana wa bwiza, shanga. Ni bwiza, ariko nyine reba do, ndebera no kujya muri salon wigeze unyaka None amafaranga nose wowe cyagiye ko wambwiye ngo turajyanayo, hari ubwo twajyanyeyo? Narakubuze, urabizi ko akaguru kawe katajya gahama hamwe. Nagiye kureba Benita. Inde ko Benita? Mana yanjye, kankubwire, uze Benita agukunda n'ibi byara n'ibi, kandi ubugenda usa gutya. Uzi ukuntu akunda ikabutura? Imana. Ntabwo bizi. Ariko si ubu koko umwana wawe. Umva nkubwire, subizi ko ngukunda, si wowe mwana wenyine mfite. Ariko nyine Nyine umva ndazi nta rukundo. Nyine ndarikuzanira, nta kibazo. N'ubundi ngiye ku muhanda, urumva mfite utuntu tw'utugiripe, ngiye ku muhanda gushaka imiti, sibyo? Mbabara nsanga wiyitayeho basi. Inzara zo ndazikuzigucira kuko nari bikumenyereje, ariko ugenda ukarabe, uhindure n'iki gipira. Reba iki Ah, hari imbeho. kabutura. Ntago umupira mukuru. Si ubundi wazakihereye abashumba bazi. Wa Cyaba ari abantu wa bajya mushumba wo kwa kwahira. Focus rero yaragiye. Yego. Wa mushumba yaragiye. Amakuru ubu nayazi yo muri karitsiye. Kandi yajyaga ampereza umutsima waraye. Ese Mana yanjye, wajyaga no gusaba ibiryo. Akampereza n'amata ariho urukoko. Hano twabibuze. Usigaye ushukura, usigaye unsebya. Ibyo bintu ntabwo mbikunda. Ni abantu gusa duteka umuceri, ntabwo ukunda guteka umutsima. Noneho uzajya kubayo nabo baze kubaho, bo ntibaba bashaka umuceri se? Nta nubwo bajya bateka ibishyimbo na bimwe byacu. Bateka ikizi? Umutsima n'amata ariho urukoko. Ubu ujya no mu bikoni by'abandi, basigaje kuzampamagara bambwira ngo Ahubwo bagufashe se w'ibi biryo. Ahubwo se ko yagiye, baretse nkazajya kwibera umushumba waho. Mwami Imana, noneho nkajya ninywera ndapfuye. amata. Ubu naragufashe ndakorera, sibyo? Ako mwana, wambabariye ukareka kuntera agahinda? Hmm? Shanga, sinkukunda. Ngire kubura musaza wanjye akunsigira uri umwana umwe, nkurere ntashaka kugushakira. Sinakuze, sinabaye umuntu Umbere w'umugabo. ikigoryi nyine, nicyo kintu kimbabaza. Ndakwishyuriye, ushaka kujya kuba umushumba. Shanga, ntuzi ko kwiga byarangiye, uragira ngo nkore iki? Mera neza, urajya no kwiga kaminuza, sibyo? Nta kindi kintu nduhire, ni wowe mwana wenyine mfite. Shanga, ntabwo nabishobora. Ngo nzashaka inka, noneho nawe ujye wirirwa wiruka inyuma ari iyacu. N'akabwa gatoya kameze nk'ako Genda kwa wa Majyambere. Ako kwa Majyambere bafite akabwa k'ibyoya gafite ururizo runini. Umva nkubwire, amagambo yawe sinjya nyahaga. Ikintu ngusabye, kuramo kino gipira, ngiye kugura utunini ku muhanda kuri farumasi, n'iryo rindazi ndarikuzanira, sibyo? Nkukuremo? Nyine urawukuramo mu Ese kanya, waje koga. Shanga, Ahubwo se nawe. mwana yanjye, hose nta kindi kibazo uba ufite basi? Nase se wari umwe nkukuremo? Urabanza ujye no muri dushe, ubundi uheruka koga? Rose. Mana nyagasani, wagira ngo nawe uragira ziriya nka nyine. Si twogeye ku iriba cya gihe najyanye na baba. Simba mbizi, reka njye gushaka umuti, sibyo? Iminota 2 nsange woze witeguye, ndakuzanira irindazi, sibyo? N'ikiraha. Sibyo chéri? N'ikiraha. Byose, kandi nsange wakarabye. Abombe y'urukororo. Mana yanjye. Umva shanga, nari nibagiwe, undane Super Dip. Nta kindi wumva ushaka? Aya Super Dip. Ndasanga wakarabye ko nicyo gipira. Yego. Sawa. Kamerekeze. Numerekeza wageza ku muhanda, ntabwo uri bugaruke mu nzu. Oya, nihara ku muryango. Sawa. Shangazi nawe nesha umutwe anyiyenzaho. Umukobwa wumura neza ra. Ni sawa, amakuru ni meza. Ni igitelefone cyari kinsaniye mu ntoki ndikanga ndakivuga. Umva se mwe na shangaza hararuguru uvuye ku muhanda avuga ati nyine reka nite nza gusuhuza. Yego. Mubonye agiye ndavuga ati usigaye wenyine ntanza kukureba. Uzi ko uri umwana mwiza. Yego. Ari gukunda. Ese gutari warambwiye. None se shangazi yanze kuntiza telefone. Yanze kugutiza? Kugira ngo hanagure nako nkuhamagare. Se ni ibiki ko mbona ko umuntu azi ukuntu umeze? Nyine hano nari nararwaye umunwa harasadutse. Rero shangaza ngurira umuti kugira ngo he kurwara cyane. Yego. Rero umuti nawushyizeho mu gitondo uzi ukuntu ufataho umeze nk'ubuki wanze kuva ubu ngubu nicara nkuhanagura. Shana rero nawe unsetse. Nkwereke? Nyereka turebe. Shangaza umuti yangure mwiza. Sigasa neza ga. Jabero. None se kajya kwa muganga bamuhaye. Ninde wakuzaniye? Shangazi wanjye. Shangazi wawe kandi? Hakuno no shangazi wawe none. Akakugura na bero umuhungu. Kasa neza. Yego. Se kumeza nkaho urumumbe katageze umamagaye. Ahubwo wamubi. Ndaguhobera uzi ko ngiye nibwirije kuza utarigeze unambwira. Asubwo niba shangazi abanye telefone koko ni ngombwa ngo ubinye. Ngaho basi nyambira birakara sibyo. Ese ko ari igihe mbona wagira mba nshaka kuguma ngufasha. Yego. Ariko nawe ntugakabye ko mba mbona wagira ngo nese kano kantu kari keza. Ariko marangi none urakubagara se. Reka nambare sibyo? Urumva ugashaka? Reka nambare basi mbwire ko nsa neza. Yego. Urumva ushaka ukambara? Ariko nawe uzi impamvu nkukunda? Ibintu byose iyo mbigusabye ntabwo binyere. Reba cyagiye igihe dusangira spadipu n'imyembe y'ubutumbwe. Urabyibuka? Biragiye reka basi ko ari byo hashije sibyo? Baye tugakunda. Uzi ko numva mbikumbuye. Yego. Ibyo byirengagize tugakunda. None se ko utambwiye? Ndasa neza. Karakubereye ndi kubona ari byiza. Nga neza kuri telefone yanjye. Shaka no kwifotora, ufotora urebe. Yego, mwereke ifoto. Shangazi nawe bana narazanye. Uzi kuntu aba anzingiza. Ubona kadasa neza. Ukuntu nsa neza. Iwe eshanu. Ese nzakugurira phone basi. Telefone. Shangazi yayica. Mu rugo mfite agafone gato nadakoresha nakakuza kuri utu tuntu tujya tuzatubona ko tuvugana. Ahubwo. Kora nakaguha. Kubera ko njye mfite iyi ngiyi. Ase. Twigeze gukora cyagiye. Oya ariko noneho na. Sure. Se ntago wowe ubikumbuye vugisha ukuri. Kandi nje kukureba nanjye muri shangazi wagiye mitanza. Yego. Numvaga nyine nanjye ariko. Yego. Niyo mpamvu kukwereka Benita mwiza. None se. Tubikore. Shangazi usiku naza akadusanga. N'ubundi uzi ukuntu yarambwiye. Ngagiye ahantu ngo kwa mushuti we ngo bagize ibyago ngashobora no kurarayo. Ntabwo uri kumbeshya. Ushatse twana kwiraranira ku buriri bwa shangazi. None se katari bugaruke. Bari kumbeshya akadusanga ko nabonye asa nk'ugira amahane. Oya shangazi buri uzima. Nuko ubugore bwa hano mu mudugudu bwose gutya baba bushaka kumumenyera. Kandi shangazi wanjye. Buriya yize karate. Uzarebe kino kiboko cye. N'umwicanyi yanabica. None se. Tubikore. Ese ushaka se wabaretse basi. Wagize nk'umuturanyi uzaje kureba shangazi agahita abyivangamo. Waretse basi tukabikora. Ntabwo subizi ko ntajya ntinda. Ntabwo ndibitinde. Njyewe nifitiye ubwoba shangazi nabonye agira amahane. Shangazi se kari kuri bari abantu kuri njyewe no kuri wowe. Noneho shangazi namubwiye ko Benita dukundana. Arambwira ngo noneho uzi ukuntu akwemera. Yambwiye ngo urakana keza ngabona ufite akayobe keza nkake reba yewe kuko ibaza muri ibyo bire kuhora ubeshya ndabizi. Ntabwo nkube none ndagacika rino josi baritera umupira muri kaburimbo. Ntabwo nkubeshya. Yavuze ndakuzi. Yabivuze. Sibyo rata. Nawe rero. Kandi wowe sinzi, ufite n'amaguru meza, reka nigire ahangaha. Nuse kuje kunyicaza hano? Nyine ahangaha nibwo mba nkureba neza. Sure. None se ureba ko idirishya nyine riba riri kumurika urumuri kagashari keza. Shaka kwihangana. Uzi ko uri kuntera isoni. Shaka kwihangana. Shaka kwihangana, sibyo? Mama, cyagiye nagize ngo Oya, cyagiye ntabwo ari budufate. Ngiye shangazi wenda Shawe yahumura, ntabwo ari buze. Mama, ukuyemo n'umupira, shangazi urajyana. Yahumura, shangazi nta kintu ari budukore, sibyo? Mama, mfite Shayanga. ubwoba, mfite ubwoba. Sibyo? Mfite ubwoba, urajya shangazi wongera atwara. Oya, nta Ariko.